ubumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptista ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiye n'amateka mabi, imuha amavuta ngo genda uyasuke kuri bariya ubuzima buhinduke. Amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Amavuta akandagira amateka, utera umuhati mu rubibi, amateka nayo agashyiraho imbago. Gubyara umwana wamubyarira mu mateka ukamita mbarimo mbaye. Mfite amateka yo kubumba amategura, mbumbira umudugudu tutuye. Amateka urayazira kandi nta kintu utakoze. ndabashuje cyane kandi ndabaramukije inshuti z'Imana bakunze umugabera ministries, amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka tukagubwa neza. Kandi inshuti z'Imana kandi bakozi b'Imana mwese tukunda kubana turi mu kimwe cyo gusobanura inzozi, ariko ngusaba ngo gerageza utangire wiyandikisha, uzatangira amasengesho ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 tuzasoze kuri 5 z'ukwezi kwa mbere, ko ndashaka twambukana umwaka imbaraga maze gusobanura inzozi tugasanga amasengesho yo gusenya kubomora. Ku kwezi kwa 12 zana babwira buri topic ya buri kimwe yo gusenga gusenya, kandi nibwira ko bizaba byamaze kugenda neza, binashobotse na Zoom bihari, binashobotse twazimenya gura tugasenga kuri bamwe, kandi Imana ibaho umugisha. Nongera kuvuga ngo mukenyere mukomere, ndabashuje abantu b'i Bugande mu minsi mike ndaje tujye mu giterane tuganire mu gusenya ibicaniro bipfuye ndetse bibarwanye bahagurukira. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Komeza yandikisha hasi harimo uzabona hari link ku muntu ushaka kwinjira mu masengesho ku bumwe bw'abera ministries group, ukaba tuzasengane mu buryo bukomeye bwimbitse, ariko tufite intego ya buri kimwe, ariko tugambiriye kwambuka tujya muri 2024 hari amavuta twinjiranyemo. Imana ibaho umugisha. Ndabakunda cyane rero, ni ngewe pastor basuhuza. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Ndi gusobanura inzozi cyane ko nifuza ko tuzinjira muri uko kwezi dusenga noneho nta bindi turimo, na amasengesho y'imbaraga, amasengesho ahindura, ndetse dufite intego zitandukanye. Imana ibaho umugisha. Turagushimiye wa Israel, Imana y'amahoro, turaguhimbaje kuri urukundo rwacu, turaguhimbaje kuri amahoro yacu, turaguhimbaje kudukunda, turaguhimbaje kutuba hafi, turaguhimbaje kugikora byinshi byiza mu buzima, turaguhimbaje kuri umunyembaraga, turaguhimbaje gukora, turaguhimbaje kudukorera byinshi mwami. Ngaho ufasha abantu kumwe bw'abera ministries mwami, adukurikiye n'ababyumva baho umugisha, kandi umwana Satani atsindwe mu izina rya Yesu, maze amahoro yawe atembere muri twe kandi atubwire kuri Imana izi byose, gukora byose mu buryo bwose, mu nzira zose. Uri umukiza, uri umutabazi, uri umunyamahoro, kandi byose ubikora neza kuko uri urukundo, kandi mu byo ukora nta na kimwe utajya ukora mwami mu buryo bwiza, byose birangira neza kandi turi amahoro. Ndagushimiye bana buri wese Yesu Kristo mwami wacu, amen. Imana ibaho umugisha inshuti z'Imana bakunze umugabera ministries, amutakandagira amateka ubuzima bugahinduka. Ndabakunda cyane, ni ngewe wa wundi wa mugabo bikundira, kamwe bari Burundi, abari Kongo, Tanzania, bari Uganda, bari Kenya, mwese ndabashuhuje. Mu birwa bya Maurice ndabashuhuje, Madagascar njya mbabona munyandikira, abari no hino ku isi migitandukanye, Amerika, Canada, namwe bari Burayi hirya hanyuranye hose. Imana ibaho umugisha. Abandeba ntibakore comment bagaceceka, nabandi bandika nahamagara, mwese Imana ibaho umugisha. Turi mu gihe cyo kubomora, gusenya no kuranzura, ariko turasenya ibiki rero? Nabwe ngo mu nzozi njya mbabwira hari nizo ngomba gushyiramo, ari inzozi nziza cyane ku buzima bwawe, zikumenyesha ibyiza, apana ngo nibi bya buri munsi. Hari n'ibindi byiza bihari. Uyu munsi ndashaka ko tuganira ku kintu cyitwa amazi, yaba yo mu nzuzi za migezi se, myonga se, cyangwa ikivu, hariyo yose. Ndashaka ko tubona abanza amazi ni ikibundi kwanza. Bibiliya yavuga iki? Umenye ko mbere na mbere isi itararemwa ngo amazi yagendagendaga hejuru. Amazi ari mu bintu byaremwe mbere, byabayeho mbere, kuko amazi ni ubuzima. Rero ijambo ry'Imana, Bibiliya ubwayo yerekana ko amazi ashushanya ikimenyetso cy'umwuka wera. Niyo bavuga ko umwuka wera ufite ibimenyetso bigera kuri 6. Hari amazi, hari umuriro, hari umuyaga,
amazi, umuriro, umuyaga, amavuta, ikimenyetso n'inuma, siko cyangwa se kasha. Rero amazi Bibiliya yerekana representinga ikimenyetso cy'umwuka wera, kandi amazi yerekana icyubahiro n'imbaraga z'Imana no gukiza no kweza no kongera imbaraga no kutugira cleaning cyangwa se kutuvanaho umwanda ari nk'urugero, ikindi no kugira ngo tubabera cyane mu buzima bwacu bwa minsi yose. Ngayo amazi turimo turayasobanura. Bibiliya rero bwayerekana ko umuntu adashobora kubega, usibye na Bibiliya n'ubuzima, ntabwo umuntu yashobora kubaho adafite amazi. Ntabwo warya, ntacyo wabona, so bivuze rero ngo nta buzima nta mazi ahari. Yeah. A person can live without eating food, but a person cannot live without water. Ntashobora kuba hatarya pe. Umuntu ashobora kuba hatarya, hari abantu batarya, batunzwe n'amata, murabazi, batigeze bazi n'ibyo kurya ko bitabaho, binywera amata, bakinywera ji. Umuntu yanabaho kandi agakomeza abifite, ariko ntushobora kuba udafite amazi. Ntushobora, ntibishoboka. Rero niyo mpamvu inzozi z'amazi nazo ntabwo ari mbi bitewe n'uburyo yagiyemo. Nuvuga ngo umuntu ntashobora kubaho, ashobora kubaho nta biryo arimo atarya, ariko ntiyaba adafite amazi. Ahumve neza, harabo tuzi batungwa n'amata n'amavuta nta bindi, akariba kinywera amata igihe cyabo cyose, ibyo kurya ntabyo banazi, unaye muha akaba yaguseka. Sibyo. So rero icyo ndimo shaka njya mbanze ngufashe twumva impamvu. Uraza gusanga ukuri kw'amazi ari ikimenyetso ku muntu, kandi ko umuntu ari inshuti y'amazi, n'amazi ari inshuti y'umuntu. Iyo umwana akivuka bafite 90% by'amazi mu mubiri we, uko tugenda dukura agenda agabanukamo. Niyo mpamvu usanga n'indwara zijya zigose. Uvuga ngo amazi ni inshuti y'umuntu, n'umuntu ni inshuti y'amazi. Niyo mpamvu rero ku nzozi birisobanura cyane, ikerekana imbaraga zikomeye ku mazi, kandi ikindi amazi ni ikintu kiri natire, ni ikintu Imana yashyizeho, ni umugisha, ni isoko y'umuntu uwo ari we wese. Nuvuga ngo tuyabona kuri ikindi ari amazi adudubiza, amara inyota, aradufasha, kandi amazi atuma tubasha kubona ubuzima nk'uko bigaragara mu gitabo cy'Itangiriro cyo mu murongo wa 11, aho amazi agaragara, ndetse ari hasi y'ukuzimu, hari ari hejuru, hari amazi ari hasi ku butaka. Ibyo byose bigaragara, hari amazi yo mu butaka, hari ayo hejuru, amasoko yo hejuru, hari y'imvura. Ibyo byose bigaragaza ikimenyetso cy'umugisha ku Mana ishobora byose. Ariko mwibuke yuko hari abarimbuwe n'amazi bitewe n'ibyaha bakoze. So ngo amazi ari hasi ku butaka n'ahari hejuru ku butaka mu kirere. Burya abantu benshi batazi ko mu ijuru hari y'amazi, ariko nusoma ibice 7 mu 10 mu Itangiriro uzabisanga. Amazi rero ikimenyetso nyamukuru cyerekana umugisha, ikindi gusubizwamo ikerana, kandi ko nko gusubizwamo ibyiringiro mwuka wera. Bivuga ngo tukongera tukaba refresh, tugasubira mu buryo bw'umwuka wera, kandi tugagaraka gukoresha amazi. Bibiliya ikoresha amazi inshuro zitabarika, nubwo ntazibaza uyu munsi wa none. Urebye Ezekiyeli ibice 27 umurongo wa 12 harakubwira imbaraga z'amazi. Rero bigaragara ko amazi ari umugisha. Ndashaka gusobanura icyo twita amazi. Ahangaha rero turebe, yari imvura iva mu ijuru ikaza ikagwa, ni cyubahiro cy'Imana ku butaka. Urumva ari gusha imvura ko yabwiye ngo nzabavubira imvura imeze imyaka mu gihe cya muzi ko yo nta mvura ntabwo babikunda cyane. Ikindi ni ukwerekana ko Bibiliya yerekana neza yuko amazi ari kimwe mu ngenzi mu gukiza. Mwibuke hari umuntu yishakije kubera amazi. Ikindi cya kabiri, igarura icyizere, kandi Bibiliya ikerekana ko Imana ijya ikoresha amazi nk'urugero rwo gusenya ibintu, nko mu gihe cyo kwa Nowa. Icyambere, iyo urose ubona inyanja ituje, reka nivugire ku ijambo rimwe. Ubwo Yesu ngo yari arimo asenga ku munsi, ngo yari amaze kugaburira abantu ibihumbi byinshi, ngo arangije abwira intumwa ze ngo nibambuke bajye hakurya, ngo wasigara asenga. Noneho ngaje gusenga, ngo bigeze mu rukerera, ngo abona umuyaga warenza abantu, babuze uko bambuka amazi. Ngo Yesu aza hari n'amaguru abasangayo, arangije abwira inyanja ngo tuza, umuyaga we tuza wa nyanja we, nawe muyaga.
waruzi ko amazi yaho ngaho na bugingo n'ubu kubajya muri Isiraheli nta muraba ubamo kuko Yesu avuze ngo tuza wa nyanja acyaha umuyaga urumva n'inyanza iratuza ntiyongera kuzibuka. So amazi atuje cyangwa inyanja ituje bisobanura kuruhuka muri wowe. Iyo uramutse urose ubona amazi asa neza ariko atuje ari hamwe acecetse, waba uyariho, waba uyareba, waba uyoga, waba uyitegereza, bisobanura iki? Ni ikimenyetso cyerekana, ikimenyetso cyiza cyerekana yuko mu nzozi zawe harimo ibyishimo n'amahoro muri wowe, kuko Imana igiye guha gutuza mu buzima bwawe, ugiye kugira ibyiringiro utari ufite, kandi ni impamvu ishoboka yuko ugiye kwinjira mu bihe byawe byiza, ama challenges ari negative ashizeho, kandi yuko urugamba rwawe mu buzima bwawe Imana iruhinduye, ugiye kubona amahoro. Iyo ubonye uruzi rutuje nta muraba urimo, au contraire nubona uruzi rurimo imiyaga myinshi biteragura hejuru, menya ngo nta mahoro, nta mutekano muri wowe. Ibyo birumvikana n'undi wese yabikubwira ukabyumva. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Ni ukuvuga ngo iyo dusomye aya magambo kandi mu nzozi harimo harakubwira yuko uri tayari, cyangwa bishoboka ko ibibazo byawe bigiye gukemuka mu buzima bwawe, kandi yuko hari ukuri gukomeye kuko utagomba gutinya ibyago n'amakuba, kuko umunezero n'ibyishimo bije ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Ubundi tukwiye gutekereza kurota uri mu mazi hasi, underwater. Wowe ubwawe uri muri underwater, hasi bisobanura yuko uburyo urimo, situation yawe n'ukuntu urimo ubayeho bigiye gukora sinzi, bigiye kuba nk'itoroshi ikumurikira destination yawe. Kuba uri munsi underwater, cyangwa se abantu bajya boga ugasanga yacubiyemo akuburukira iriya, kandi umuntu uri hasi mu mazi yihuta kuruta uri hejuru mu mazi. Bivuze ngo ni ikimenyetso cy'uko ugiye kwihutishwa. Ngira ngo abazi koga bo babyumvise. Uzi koga utazibona ntabasha kubyumva. Uzi koga umuntu urimo woga hejuru y'amazi n'uwagiye munsi y'amazi, uwihuta n'uwo munsi y'amazi, kuko burya biroroha unyuramo wihuta. Nanjye koga nyambishobora ndabizi. So kumva uri underwater cyangwa underwater, it depend naho herere mu gihugu urimo uvuga mu urwo rurimi rwawe. Underwater cyangwa se underwater birumvikana icyo twita ngo ni Icyongereza, ariko bayita LP, cyo bita received pronunciation, kivugwa cya British, kivugwa n'Abongereza hariya. Hakabaho n'icyo cyita American language. So American language nicyo bita ngo ni Icyongereza cy'Abanyamerika, aho bita ngo ni water, abandi ariko ni water ni bisanzwe. So uburi underwater cyangwa underwater, it depend, bivuze ngo uri muri huta cyane wegera icyo twita destination yawe, kuko uri hejuru yoga ntiyihuta nk'uri hasi yoga. Nuvuga ngo umuntu yacubiye yagezemo hasi arimo arihuta cyane. Bivuze ngo kuri underwater ni ikimenyetso cyerekana yuko destination igiye kwiba hafi cyane, kandi yuko ubuzima bwawe harimo gutsinda, harimo umwuka wera, harimo imbaraga, harimo gukora, harimo kunezerwa, harimo iterambere, harimo ikintu cyose, kandi yuko ibyo ugambiriye gukora bitakunanira. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Ngira ngo izo nzu nagenda uzumva uzishyikira. N'ikindi cyerekana yuko ni warning, ikimenyetso cyerekana yuko hakenewe igitambo cya destination yawe. Nuvuga ngo igitambo tuvuga si amafaranga, si byo mutamba, ahubwo nuko uri butambe umubiri wawe, cyangwa uri bukore cyane, uri bugere cyane. Ni ikimenyetso kivuga ngo kora cyane wihuta, ugiye kugera ku ntsinzi yawe, ugiye kugera aho wifuza. Ni igitambo gukora cyane, gufata igihe, kwinjira muri gahunda ugashyiramo imbaraga. So nuvuga ngo uri murinjira muri destination yawe. So ni ikimenyetso cyo kwagserera ibyo ukora, gukora cyane birenze uko wakoraga, kandi Imana ivuga ngo nzagufasha. Ariko izi nzozi zishobora no kuba ikibazo. Byashoboka ko zitakwitwa tuzivuye akaba ikindi kibazo. Biturutse kuki?
wowe ubwawe ubona amaze gucubera ko washyizwemo n'undi muntu wowe nk'umuntu no kwisanga washyizwemo n'undi muntu wenda mu mazi ariko umuntu ubwo gushimira cyangwa se muri swimming pool ko ujya guhiritsemo biravuga ko ugomba kwitonda yuko ari ikimenyetso cy'uko hari umuntu mu muryango ushaka gutinza ibintu byawe no kubinjiza mu bukene no gusafaringa no kubabara mu buryo bukomeye nicyo bivuze nuko bisobanura niko bimeze Imana iguhe umugisha kandi Imana iguhembure ariko iyo ubona amazi atandukanye imigezi amasoko ikivu inyanja biyaga byose ndetse n'imvura iyo urimo ubibona ubyitegereza ni impamvu yo kugira ngo amazi aboneke so rero ibara ryayo nuko asa nuko ameze ni ibyerekana ko ubasha kugera ku ntego y'ubuzima bwawe kandi amazi yakenewe abagira ngo inganda zose zakoresha amazi amazi abakeneye muri ubwo buzima so rero kubona waguhiritsemo menya ngo ngiye kugora kuzakererwa ariko ntugire ubwoba kandi ntutinde Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti so buri mubiri w'umuntu ubukeneye amazi ubwonko bukenera amazi amaso akenera amazi impyiko zikenera amazi umwijima ukenera amazi productive organs nazo zikenera amazi cyangwa imyanya y'irondoka cyangwa nirondoka cyangwa imyanya y'ibanga ituma tubona umwana sinzi nabyo n'ibihimba by'irondoka noneho cyangwa imyanya myibarukiro hakeneye amazi menshi cyane so amazi ni kimwe mu bikenerwa mu buzima bw'umuntu kandi nk'uko abaganga bavuga ngo ubuzima niyo mazi nta buzima nta mazi kandi ahantu hatari amazi haba indwara ziri chronique bisaba ko abantu banywa amazi buri gihe ibyo rero bisobanura iki ni ukuvuga ngo ni ibyerekana ko amazi ari ikimenyetso simusiga cyerekana gutabaruka cyane cyane amazi y'imvura ay'imigezi inyanja ibiyaga Bibiliya ibyerekana neza yuko ari uburyo buhishane ko amashanyarazi ibintu byose babikura muri arya mazi niho bavana ibituma imbaraga zigaragara mu nganda ahandi bakora ibyo rero biravuze ngo nurota amazi nkayo ni imbaraga mu mubiri wawe kandi ni uburyo Imana igiye gukorana nawe uburyo budasanzwe burimo gukomezwa burimo gutabarwa rero komeza ukore comment share like kandi gusabe ngo niba utarakora subscribe nyamuneka ntukomeze utarayikora Imana iguhe umugisha rero kubera ko ibi byose bigaragara nk'impamvu yo kweza gutunganya gukiza imibiri y'abantu kubarengera nk'uko babisanga mu bami bakabitabo cy'abami cya kabiri cyo ku ngoma cy'abami cya kabiri ibice 514 aho birivuga yuko amazi ari ikimenyetso cyo kwizera agakiza guteganyirizwa kandi amazi ari ikintu cy'ingenzi mu buryo buri physique ko tugomba kubaho ndetse na Kristo ubwe yavuze ku ijambo ry'amavuga ngo ninge mazi y'ubugingo unywaho ntazagira inyotso kurota amazi rero ntago ari ikintu kibi kirakarakana kubwiye kandi umenye neza ko ikisobanura ese ubundi Bibiliya ivuga iki ku bintu bijyanye n'inzozi z'amazi icyambere usomye Yohana ibice 4 murongo wa 14 hakwereka neza ko kunywa amazi y'ubugingo ahabwira umugodi amazi nguha tuzagira inyota ukundi Imana iguhe umugisha Ezekiel nawe yerekana amazi uko agenda 3:25 uzahasanga ikintu cya amazi bayavugaho ndetse no muri Yohana 8 amazi uzasangaho Yesaya 13 murongo 13 hari amazi Zaburi 23 murongo 2 hari amazi Matayo 10:42 naho bisobanura amazi nuvuga ngo aho hose berekana impact cyangwa se imbaraga z'amazi umuntu ro kurota amazi ntabwo ari ikigeragezo gikomeye ariko kirekamwe ngo bagusunikiye mukagwamo ariko ibindi nibisanzwe niterambere waburi underwater no gupushinga our destiny kandi Imana iguhaye umwanya data wa twese aguhe ikintu gikomeye mu buzima bwawe Imana iguha umugisha mu dukurikiye kandi aho muherereye hose Imana ibahembure Imana ibambika imbaraga mugubwe neza mururanirwe mu byo mukora byose cyambere nibona wowe ubwawe uri gukina n'amazi cyangwa wikinira mu mazi wikiniramo birakwereka yuko urimo ignoringa ukina n'umwanzi wawe utabizi
ndavuga amazi yo mu ngenzi ubona urimo woga wivurugutamo gukina no ntago ari ukoga koga ntago ari ugukina biragaragara ko urimo wiyibagiza ko uri mukina n'umwanzi utabizi ugomba rero kuba maso ngo ubonyemo uri mukina urimo woga urakina n'amazi nk'abantu ukubita menya ngo uri muri ignoringa imbaraga z'umubisha wawe urimo urakina nawe. Ikindi cya kabiri, niba usanze umuntu niburamuka urose cyangwa ubyibonyeho umuntu arimo yihagarika mu nyanja, reka tubyite pipi ni hano bivuga, cyangwa yihagarika mu nyanja cyangwa se yihagarika mu mugezi ukayibona n'amaso yawe cyangwa mu nyanja cyangwa muri oseya, jya umenya ko ari ikimenyetso cyerekana yuko ubugumba n'ikibazo cyo mu muryango kuri hafi. Niba waranabyaye sengera abawe kuko kababayeho ntituzakomeza. Kandi ikindi, nubona umwana wawe arimo agenda akina n'amazi ayakandagiramo yakomeza mu migezi mitoya, biravuze ngo umwana wawe biravuze ngo umwana wawe mu gukura uzamwadivayizinge kutajya mu bintu by'amazi, kuyagwa mu migezi, muze kujya no muri swimming pool mubuze, kuko Imana yakweretse ko uzatakaza umwana wawe kandi agapfa aguye mu mazi ndetse akabyamugiraho ikibazo. Niba udafite umwana rero, menya neza ko umwuka wo guhagarika inda yawe, to arrest of your womb, biri hafi, ariko senga bizasenyuke. Reka mbisubiremo, niba uruzi umwana wakina n'amazi yigaraguramo cyane cyane amazi y'umugezi, menya ko uzamubuza nakura kubimurinda, kuko uzaburira umwana muri ayo mazi. Ariko niba nta mwana ufite, menya ngo Satani yahagurutse. Imana yaguhishuriye ko Satani icyo agiye gukora n'iki, arashaka yuko afunga urubyaro, umwe ntiyongere kubyara ntibizanakunde. Niba ari umugabo ntibikunde, umugore ntibikunde, ariko ugomba gusenga ubyirukana kandi ufite imbaraga. Ikindi cya kabiri, namo kubonye umuntu agupushinga, ndabisubiramo, umuntu agupushinga muri mazi, ni ikimenyetso cyerekana intege nke mu mipangire yawe no kurangiza umugambi wawe mu buryo butinze. Kubera iki? Hariho ishyari, hariho n'umururumba wo kurwanya. Ndacyavuga amazi urimo urayumva, ariko ni ikimenyetso kikwereka ati irinde bino, irinde na biriya, kuko Imana ishaka ko hari ibyo uhindura. Imana iguhe umugisha. Ikindi, niba urota ubona imodoka yawe barimwo bayitera amazi cyangwa ibyondo bijyaho, ni ikimenyetso cyerekana ko hari umuntu uvuga amagambo ku buzima bwawe, aho werekera, ifoto yawe, no kwangiza isura imbere y'abantu. Batera amazi, imodoka, ibitaka, ari ukabirota. Nubwo waba utagira imodoka, menya neza ko nta modoka ugira ubu birose. Menya ngo hagiye kubaho amagambo mu minsi mike ku buzima bwawe, uzabura icyo ufata n'icyo ureka, bizana kugora, agahinda kagufate, kubera yuko ubwawe ntiwasobanukiwe ko ni amagambo agiye kuza mu buryo butandukanye kandi buteye ubwoba. Rero ni byiza ko urinda isura yawe ko wagiye kwihagurukira. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ndacyakwingingira ngo niba utarayikora, ariko nawe uyikore, nta banga ririmo, nta cyaha kirimo. Ni ukuri n'inkunga iteye ubwoba. Imana iguhe umugisha. Noneho kurota ubona ibihingwa byeri mu mazi hagati, ibyo wahinze bishobora kuba ari indabo n'ibindi byose ukabibonamo hagati, ni ikimenyetso cyerekana yuko amasoko ya finance agiye kuma. Sinzi ko nabita financial, cyangwa se mu mufuka wawe hari ibintu bigaragara ko bigiye kuma, kuko buri bintu byo mazi akenshi bima vuba, hano ugiye gutangira kuma. Ni byiza rero kutangira gusenga no guhamagara imbaraga z'umwuka zisubiza ibye mu buzima, to restore your business, cyangwa ibyo ukora n'ibyo ubamo, kugira ngo ubashe kugerageza gukora ikindi ushobora gusobanura yuko ari indwara z'urukurikirane zakuzaho, ariko you must be careful kugira ngo ubashe gusenga Imana, kandi Imana igufashe cyane. Hanyuma rero kurota umuntu, cyangwa se kurota cyangwa wowe ubwawe ku giti cyawe urimo woza icyumba cyawe n'amazi,
wowe ubwawe woza icyumba cyawe n'amazi ukabirota. Bisobanura n'ikintu cyerekana ko hari abashyitsi bashyashya bazaza bari mu nzira baza, kandi ikindi bisobanura yuko ingaruka z'amahoro n'umunezero bikugarutseho mu nzu yawe nta marira azabamo. Haleluya. Palamasepe. Haleluya. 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 Kuba ubona ubwo urimo ukoropa n'amazi mu nzu yawe bwite, bivuze ngo abashyitsi bari mu nzira baza kandi amahoro aragarutse n'umugisha uragarutse mu buzima bwawe. Imana iguhe umugisha. Hanyuma hari ikintu ukwiye kumenya, niba witije ukabona mu gikombe nta mazi arimo, ukarota igikombe nta mazi arimo, ukarota iyo kunywa ugasanga amazi yakamye, menya ko ari ikimenyetso kikwerekana yuko ugiye gucika intege ugahinduka empty mu kintu cyose, ku buryo n'umuntu yatera ikora sitayikiriza dusenyera ko bati nta mwanya afite, wamuga utiyigisha ati ntibindimo, kubera ko umuntu amaze kuba épuisé, total épuisé, ku buryo umuntu asanga byamunaniye kandi yagombye kuba ahagaze akora igitangaza. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Noneho kurota ubona unyura ukurosinga river cyangwa se uca mu mazi ugenda ukurosinga ugenda, ni ikintu cyerekana ubutsinzi kuri buri kibazo cyose kigiye kuza mu nzira yawe. Niba uruzi urimo nyine mu mazi nyine ukurosinga river, ukurosinga amazi urimo utambuka, ni ikimenyetso cyerekana neza yuko ugiye gutsinda kuri buri ngorane yose wari ufite. Imana kuri buri ngorane yose wari ufite. Haleluya. Kandi yuko ibyari bikuje imbere byose Imana igiye kubitunganya. Imana nishimwe cyane kandi Imana ibahe umugisha. Rero twihuse cyane nagira ngo ndi ku nzozi z'amazi, yaba iyaga, yaba inyanja, yaba yo mwibase, yaba ya robine. Nuramuka urose urimo woza tuwarete zo ku rusengero n'amazi, tuwarete, menya yuko ni ikintu kikwereka yuko imigisha yawe itagaragara muri iryo torero, yuko ufite departement umuntu atamenya. Imana ishaka kwereka yuko muri wowe nubwo harimo igisuzuguriro kugira ngo ukoreshe, ariko niba utari muri iyo departement, niba utayirimo, gerageza ugende ufasha abo bantu kuko hari ikintu ushaka gukora ku buzima bwawe kandi Imana iguhe umugisha. Ikindi kurota ubona inyamaswa amazi cyangwa uzifasha mu nzozi, ni ikimenyetso cyerekana yuko ubuzima ugiye gutabara ubuzima bwa benshi mu buryo bw'umutima mwiza kandi ufasha abantu bose, kandi ko ugiye kugira umuco wo gufidinga, ugaburira abantu bose no kugira ngo unezeze buri muntu. Haleluya. Kurota urimo nk'amazi, amatungo uyuhira amazi, uyuhira uko ushobojwe, ni ikimenyetso cyerekana yuko muri we harimo gutabara. Wowe uri umukiza wa benshi muri wowe, kutajyana mu ijuru ryo kubatabara no kubagira neza. Uri umuntu kandi umenye neza ko ugomba kubikora mu buryo bwiza. Kandi ikindi cyanyuma ukamenya yuko intego ari ugushimisha umuntu. Mu gihe isi ya none twibereye mu kubabaza, mbona hari umuntu ababajwe ariko abantu ubona bishimye. So rero kurota urimo ubona uha amatungo amazi, ni ikintu kivuga ngo ni ukwibuka, cyerekana yuko ugiye kugira abantu utabara, ugiye kugira abantu ugirira neza, kandi ko ugiye kumererwa neza mu buzima, uri umuntu mwiza cyane. Ikindi ko ari umuco wo kugaburira abantu, kandi yuko hari abantu ugiye gutuma bishima. Ndagusabira ko ugira abantu ushimisha muri iyi minsi ya none. Ikindi kurota ubona umuraba mwinshi mu nyanja, waves ukazibona mu mazi. Biravuze ngo itonde, ni umwuka mubi ugiye kukwataka w'imbaraga, ushobora guta mu nyanja ibintu byose byari bihari. Aho banza ukumve ni attack ifite potential y'imbaraga kandi ikomeza ikuje. Ibyiza ubibonye dusenga yitatu kandi uhamagara umuntu afashe gusenga, kuko ntago bizakorohera. Imana ikugenza cyane. Ikindi ni ukurota ubona amafaranga yaba 100 yaba 200 cyangwa uko ngana kose arimo agenda hejuru y'amazi, ubona abayatwaye nyine arimo
kuko yo nta kibazo nta mpamvu ntaremera urumva ni ikimenyetso cyerekana ko umwanzi ashaka kukwiba kandi akoresha uburyo bwose bwo gutwara iterambere ryawe umuryango wawe no gutwara ibyawe. Please senga neza. Kubona amafaranga arimo agenda hejuru y'amazi vuga ngo umwanzi yamaze gupanga kunshyira hasi byamworoheye kandi yamaze gushaka ukuntu akwiba. Imana iguhe umugisha. Ikindi nuko tubona amazi aguye mu ntoki zawe ni ikimenyetso cyerekana yuko igitonyanga mu ntoki zawe ugiye gutangira gutakaza direction, kuba focus ikaba yakuvuyemo, ariko Imana yakugira neza cyane. Imana iguhumisha mu izina rya Yesu. Ikindi yurota ubona yindi yurota wowe ubwawe ubona ibitonyanga mu mazi rero mutangiye kurya, tangiye kurya uraryoye kuye mu mvura ntuzo bivuye. Icyo nacyo ni ikimenyetso cyerekana yuko urimo ukora amakosa kandi iyo mistake izakwangiriza ibintu byinshi ndetse n'ubuzima bwawe. Nuvuga ngo wari urimo urya amazi agwamo biramenye ngo ubu urimo urangiza destination, nuvuga ngo hari ukuntu yangiza hirya no hino ko utazagera ku ntego yawe nk'uko bigenda. Imana iguhe umugisha. So rero amazi ni inzozi nziza cyangwa mbi bitewe nuko wazirose, bitewe na situation urimo, bitewe nuko amazi ahagaze, kuko uba ukeneye gutabarwa kandi Imana ikakugira neza cyane. Imana iguhe umugisha, Imana iguhembure, Imana igutabare, Imana ikurengere. So rero kubona inyanja mu nzozi zikuri imbere birerekana ubwoba, iterabwoba, gufungwa. Ikindi kubona imigezi mu nzozi zawe uri koga cyangwa ucamo bisobanura ko ari experience yo kuba umuntu ari tayari kuzuza inshingano ze. Ikindi ni ukugira ngo amazi yarenze inkombe hirya yagukurikiranye, bisobanura ko hari ibintu bigiye kuza bikagutera biturutse ku ruhande kandi utabasha kwikiza, utabasha kuzabisohokamo, ariko data arabizi, azagufasha muri byose. Uhabwe umugisha n'Imana, Imana ikurengere, yego, kandi Imana igutabare muri byose. Habwa umugisha n'Imana mu nzira zose, Mwuka Wera abane nawe kandi mukore ibitangaza. Ndabashimiye rero, mwumvise amazi ibyiza byayo. Imana ibaha umugisha, mukomeze mukore ibyo nabasabye. Nikome utariyandikisha wiyandikishe, data wese kugeneza kandi muze muduhamagare. Mwitegura umusije mu kwezi kwa 12. Bye bye, shalom. Ubumwe bw'Abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptiste, ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiye n'amateka mabi, imuha amavuta ngo gende uyasuke kuri bariya ubuzima buhinduke. Amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Amavuta akandagira amateka, utera umuhati mu rubibi, amateka nayo agashyiraho imbago. Gubyara umwana wamubyarira mu mateka ukamita mbarimo mbaye. Mfite amateka yo kubumba amategura, mbumbira umudugudu tutuyemo. Amateka urayazira kandi nta kintu utakoze.